bategerezwa kwambara nibo bakoze amakosha kuko bategerezwa kuvuga ko umwambaro wanditseho visit Rwanda bategerezwaga kuvuga ko umwambaro wanditseho visit umuvuga ariko azigaye igisha ni jambo ry'Imana ayo ntago shoko cyane hanyuma rati mu gihe cyose umwambaro wanditseho ikindi gihugu kandi ico gihugu kikaba gifitanye ingorane n'u Burundi byategerezwaga kumenyeshwa inzego zibijejwe kugira ngo hatangwe intumbero hakiri kare ati ese ati menya neza ati sinibaza ko ubu Ukraine yokwemera kwambara umwambaro wanditseho visit Russia ati sinibaza ko Palestine yokwemera kwambara umwambaro wanditseho visit Israel nibwo nibindi byatangaza ati mwishyiramwe rero Febabu nibashyire umutima hamwe nta mutongozi wishyira hamwe ry'inkino mu gihugu ntiyofata ingingo yo kubuza umugwi guserukira igihugu kandi ko numvise karemere ati nimba rero byarashitse agasaba ko umugwi udakina n'umwambaro wanditseho visit Rwanda nuko yabajije uko bigenda atindi ati nimba bamwe mbagize komite nyobozi ya Febabu ariko batanga imihoho kubera bibaza ko ari ugukunda igihugu canke kubera abatera ubwoba ikwizi nuko igihugu kitavyaruzwa abavuga nibavuge twese turi mu nkino turazi amategeko agenga amahiganwa gushika ubu ikibazo gihari ni ukumenya ingene bare yemeye gusinya amasezerano ashira igihugu kanaka ku mwambaro w'ibindi bihugu amatohoza yakorwa kugira amenyekane uko amakuru ajanye nihiganwa yatanzwe kugira ngo no hanyuma ingingo zifatwe hakiri kare rejedere watangiye iyo message rero nzi niba sharinge umuntu munini cyane muri groupe mwayibona imvara kamara maza muri groupe urete ubona wari we hasi aho bisoreza referee ni kuri nanze kumuvuga niwe wa byose warusomye cyane ndi kuri yo referee ntabwo nari nabikoze ndabitwaye bavuze muri operation ko turenganya potre ko apotre yaje ariko ni potre n'undi ni umukozi wa referee ni mutoyi ni mu iyi message ni iyi ni kabisa ariko bura ni nawe wanze ni nawe ntabwo sumvise message asomye Waruhari narimara. Bane wanze ko barundi bazabakwakira mu Rwanda yarabyanze. Ni wabo ndi kuri ni hafi ya Tanzania yumva muri icyo cyerekezo kurusha ko yakwerwa mu gice cyo hepfo. Muri make nta tudije ravuga ko ubundi ari umutara mu Rwanda turyarya. Kandi no mu nigishyitsi. Ubuye wijya kure wijya kure ahubwo abantu benshi cyagiye avuga kuri ibintu by'imipaka baratunguwe. Kugira umuntu w'i Burundi yarambwiye ati kuba reveri yavuga gutya ati oya no mutaramu afashe kukubwira ati ati kuba yavuga gutya ahubwo ndatunguwe. Ati niwe wundi ibintu by'u Rwanda atabamikozwa nibyo byo kuvuga ngo ari umuntu uri mu Rwanda ngo ukorana ngo na Green Noir. Je niwe wabitira abakinnyi. Bura no mukinnyi. Abati wa munyereka. Umukinnyi wakuvuye muri Green Noir akaza hano. Baba karabye burya. Eh cyane. Oya no kukubwiye ko kuno ngo kuna wakubwira ngo nyanje wenda ngo ni umuntu connect cyane n'umuntu wano kanaka ngo ni nka manager we yagukosora rero naga basabye imbabazi se bamushimira umukuru w'igihugu hano iyi ni message bamushimira nyine ko yabafashije mu mikino Baba kwe mwishamu. Oya, ya mwa mwishimira mwumbi mesaje neza. Si suwa mwudu, manager wa banke. Oya, uyu ni kapitaine awo. Ni kapitaine. Ni kapitaine, bari mwa mwishimira. Birangiye byose. Mwa mwishimira uburyo yabafashije rwose. Yafashije. Ariko bameze disi. Arimo bararira. Ewe uriya munyamerika w'inyuma. Ariko na pose su content pas shaka. Ni itegeko nyine ni politique wagira ute? Ahubwo buriya ntuze pastor ami na pote ashobora kuvuga ati muri kure message. Mushimire umukuru w'igihugu. Abari kuri YouTube bari bona ni Fine TV Rwanda bari ni ikipe ya Dynamo y'u Burundi nyine. Iri gushimira. Afete ibintu byabo. Ikipe ya Dynamo bizanayikomerana nyuma yaho. Kuko apari kwazamo ikibazo politique. Habanje kuza ikibazo cy'abantu ku giti cyabo na apote rakizamo.
apotre rutwa rivuze uburyo yaje aturutse muri ya paxi ni bari wati ni organisation ya ndikuriyo ndikuriyo akaba ari umuntu unashatse avuga ko ari no nimero ya mbere Burundi kuko ni umuntu banavuga ko ashobora kuba perezida wa Burundi ukurikiyeho uvuga reverie byo ntibatinye kubikubwira reverie ndikuriyo nyine amazina y'umuntu ndikuriyo reverie ndiriya paxi rero niba munyushije muri grenoire ya basket araziriya mu apotre apotre ko akaba ari umuntu wikundiraga n'ubundi kumenyekanwa abonye ko ari umustari busanzwe murebye umuntu w'umutawuneri n'umuntu wambara amasaha ahenze cyane ya za mombra z'amafaranga menshi ayambara amantuza amagromete y'amamiliyoni akaba yarakoraga arufite ibintu akora biva muri plastique ngo twavuga za mirongo ibikombe ibintu nk'ibyo cyane agira amafaranga nuko kugira amafaranga ariko ashaka no kumenyekana niko yiranje akageza kuri za matche ukumva ngo ashyigikiye nka atanze nka gaprime za basket rimwe rero kuko Burundi batangaga 130,000 ku ikipe yatwaye igikombe y'amarundi muri basket nka 30,000 y'amanyarwanda 100,000 ndikuriyo aza kuhahurira nawe urumva bahuye ariko baravuga bati hari umuntu tushimire na kana akabwo ndikuriyo icyo gihe yarakiri senateri yarakiri senateri ati tunashimire apotre aryitwa Imana nigira gutse Imana ishimwe Imana ishimwe Imana yitwa Imana ishimwe oya Imana ishimwe nyamara ni Imana Imana iyo iriho ku izina y'ini y'abanyarwanda sinzi niba Imana ishimwe ariko afite izina nyine ariko ririho i bwanje buri gibeshya kwese ariko noneho kandi mbere ubwo ngubwo barahahuda nkuko baramenya numva kumva ngo hari uje nk'umuyobozi kumva ngo hari umuntu ushyigikiye watanze prime washyigikiye amakipe Mbwumva bicaye hafi mu gihe kimwe nuko yagiye amwimenyerezaho uyu ni umutara muzi kwinjira bya hatari uyu apotre nubwo ari umwapotre ariko numva ni umuntu w'umushakashatsi nuko rero yaje kugezaho bikora umuntu wari ukumbasike ku icyo gihe attention hari ikibazo cy'uko federasiyo y'abarundi yari yobowe n'abantu babiri hari federasiyo ebyiri nubwo shampiyona kimwaga ariko hari federasiyo yemewe n'itemewe leta n'indi itemewe ariko nayo umuntu uyirimo akaba atari umuntu wanyeganyezwa ndikura kugira ngo acabye byose yahise azana uyu avuga terekanza n'umuntu n'ubundi sanswe numva ko afashyigikira basket wanyegereye twamenyanye akureho ako kajagari k'abantu babiri aba ari ubijyamo iryo soko nuko yinjiyemo rero uyu ariko yari umuntu w'umutawuneri agezemo rero inzira yanyuze yaramworohereje kuko yanyuze muri grenoire ya basket ahageze ni umuntu ukunda amashyi ni nka micombero w'i Burundi habaga perezida w'i Burundi wakundaga amashyi biteye ubwoba micombero Michel micombero yashobora gutanga konje nk'ebyiri cyangwa eshatu wenda ejo ariko yashobora kuvuga ijambo neza akavuga ati banywanyi bavukanye ejo ni konje abakamuha amashyi ati no hijya y'ejo ni konje bakamuhandi ntisimbyemeye ibyo ibyo nkubwira ni reyalite bya uzabaze ahubwo basanaga amatangazo nyuma yo kwikuraho basanaga amatangazo bavuga ati konje yemewe ni y'ejo izindi zari z'amashyi nawe rero yarakundaga bya hatari uyu mutara noneho aje hari ikipe bita urunani niyo yari ikaze ubundi nkuko twavuga patriote na rege cyangwa patriote na peri niho hari ikibazo niyo ni ikipe urunani niyo yari inakunzweho ikomeye urunani ikaba yaratwaraga ibikombe ariko ibya bari byari bitaraza ari taraya bitwaraga nyine bya 130,000 y'abantu nyine yego ni afite urunani rufite abaturage benshi cyane barufana akagiramo n'abantu bakaze nk'uwitwa Raja nka espoir ariko espoir nayo abafana baragabanye nyuma kubera ubwo amikoro kubera espoir ibonye igera ku bikombe igihugu cyose cyane najya ninyo murebye nabi muri espoir irakunzwe cyane ni uko itari mu bihe byiza espoir ya basket y'i Nyamirambo atumanza kugira ngo ni Rusizi noneho Raja niwe usa nk'ukaze muri urunani ni umukire ni umuntu ufite inganda zikora ibintu bigiye bitandukanye afite nk'umusozi nk'uko avuga Nyamirambo si kuva nk'uko region arukazagira Nyami mu Biryogo ahantu he hose ari arakazi muri make tuvugisha ukuri afite n'amafaranga cyane nakaba uri mu actionnaire munini niwe muntu utanga amafaranga afatika muri mu buzima bw'urunani ariko uyu nguyu Dynamo uyu mubankiye uyu munye nawe afite nawe ukuntu abayehura munye afite na hoteli bora na Dynamo iba muri hoteli iyo ya muri burokari Yo bari muri lokale ya musore reka mu musore ukora cyari mutoya uyu yoboye Jordas Jordas akaba rukundo umuyobozi mukuru wa banki yari rero yaje gushyikirwa rimwe kwa kunda amakipe ari guhangana bameranye nabi batwara igikombe cya shampiyona Dynamo barashoyemo mu kwiyakira aza kuvuga ni nk'ijambo ryamucitse aravuga atari ko subundi
bara abantu banyunyuza niho kuvuga ngo barije batunzwe amafaranga ya secrete n'ubwo ibyo bivuye naravuze ngo petroli n'ubwo byahurira byahurira ariko tu amafaranga ya secrete wagiranye n'amafaranga ya banke twe tufise turabakwiza tunga cyane abarundi bundi barizihirwa ibintu byakereye ayingwe hagati yabo bantu kurebana yingwe hagati yabo babiri we na Jordan hagati runa ni na Dynamo izo byumva kariho biganisha umwe ashingiye ho n'ikipe imwe undundi ariko umwe urunani wa mu president wa federation uyu ngo uyibona ni umuntu umutaboneri uzi kugendana n'iyo bijya wa mugani zogiye ubiri abantu babyita gutyo akaba kunzwe bambe akaba matches za zurunani aranayifana ahari kuko ni ikipe y'abaturage na wakisanisha nabo ubwo nawe rero yari kuri ya kote y'urunani batangira kwangura mutaramo uramutaramo nawe acangira kusa nko barya avance ashaka ngo kudiringa nizi za bari na zaki kugira ngo yubake ikibuga Burundi kiri kuri standard hari ibintu byinshi bararimo nta kibuga bagira pe hari ibintu byinshi bararimo by'amadiri ariko agasa nkaho bikora kugitikireka tuvuge gutyo cyangwa muri context yabo nk'urunani oya nkanka ahubwo madeni ariko yarakaze kuko warakoreye audite president wa federation bashaka kumuhigikisha abanyamuryango kuko amafaranga yarahombye n'iki nuko yaratutse ahantu hakaze aza kwiyamamaza ntuhatinywaga gusa niko ko umuntu bamutinya wenda tuvuga ari nk'umuntu akunda abantu bajyaga babutinya wenda mabure bayingana hano muri amagara bavuga ta turi ya muntu arakazi akora no muri mu cyama akora muri FPL bakamutinyira icyo none nuko bimeze niyo yakora amanyanga bakumva ko ikintu kimukavarinze hejuru byaje byabaho nawe rero niko byagenze bamutinya gutyo ariko bashaka kumuntu umuntu utinyitse mu Rwanda ninde muri federation dekani nawe mukora ubushakashatsi we mutasi uzamutubwiye noneho byaje kurangira rero cyo no gusanga ari mu mukino nk'uyu byaje kurangira cyaje kuvuga president urumva byaje kurangira uyu byasaga nk'amaze kubaganza kubigenyera competition yaragiye kubaganza ariko n'abanyamuryango bari batangiye gusa nabinubira uyu kwinubira uyu muri makini nko kwinubira shebuja ubwo uravuganya kubahwa reverie ndi kuri yo ubwo rero ku bw'amahirwe haza isaga noneho irimo politique nubwo ngo uyu ngo hisa profita avuga kwikiza uri Jordan mu buryo bumwe cyangwa ubundi bizarangira apotre president wa federation ya basket basubiye inyuma bimukozeho muri Dynamo bura yasenyitse Dynamo byayikozeho buri uko byagenda uko ariko kose uyu mu bankier nawe sinzi uko bizagenda ariko nawe niho biri kugana kuko we yasaga nkaho yamaze gusenya apotre byarangiye na broke yabo n'urunani ya kipikaze mvuga ngo yari yabaganje yarageze ku rwego rw'uko yakubaka ikipe tuvuga ngo ya no muri bare yaza hano yari yakoze marekrito nahoze mboneje abakinnyi bari bakuye muri FAP ya indyo muri Cameroon yari muri bare abantu batatinya guhemba ibihumbi bibiri by'idolari muri kigali na miliyoni mirongo irindwi z'amarundi urumva bari bamaze kugera ku rundi rwego ubwo rero muri make buriya ashobora kuba yaganirijwe niyo mpamvu n'ikipe tubonye irimo isaba reka ariko wumva ko ujya kari akavido ariko ngo ni aka mbere nanjye kuko nibitse ko Afurika gikoranye imigwi cumi n'ibiri ya mbere muri Afurika twarose amahirwe yo kubamo twagomba kubashimira by'imvamutima ku ntege mudasiba kudutera n'ukuntu mwama mwadushyigikiye mu nkino muri rusange na cyane cyane mu iterambere rya basketball muri kino gihe tukaba twatumiwe ko na BAL ariyo Basketball Africa League kugira tuze kwerekana ubuhinga n'italanto igihugu cyacu gifise mu vyese barundi twaranezerejwe cyane n'ubutuma mwarugize bwo kudukeza ku ntsinzi ya mbere twarose ejo mu rukino rwaduhuje n'umugwi wa mbere muri Afurika y'Epfo kuri uno munsi mu gatondo duheje kugira imyimenyerezo niho twaronka ubutumwa bwa BAL butubuza gukina urukino rw'uno munsi bivanye n'inyambaro bategekanije nyir'icyubahiro Sebarundi muri kino gihe imigwi ya basketball yo mu Burundi yamaze gushinga icumu mu mashinga twifuza kudasigara inyuma muri wa mugambi w'iterambere kugira mu bihumbi bibiri na mirongo ine tuzobe turi umugwi wa mbere muri Afurika twashaka kubasaba by'imvamutima kudufata mu mugongo muri zino nkino za BAL kugira tuzibandanye tunazitsinze maze ibendera ry'u Burundi
iduze mu makungu twongere tunasimbe ibihano byabaye imbere ibyo nabwiragare kare iyi ni video bakoze bari gusa kugira ngo babareke bakine match iyi match yatambutse Rese nabivuze ko bakoze ama video bakoreza iyi ni video ya mbere byakunze rero aba bana barababaye pe oya wiba ni bya mbere birimo ariko icyo ndi kukubwira ni ukuvuga ngo bigaragara nuko basa nkaho batangiye gupacishije make mu rwego kugira ngo Dynamo ibibazo bitaza kuyikoraho ngo igaragare nkaho yari mu mugambi wenda ikoreshwa n'u Rwanda mu kintu cyagaragaza u Rwanda neza kuko hari umwe mu bantu wanatangajwe ngo bakoze inama hari i Burundi bakoze inama avuga ati ariko se twebwe twafashe igihugu kibitugoye twamaze igihe kinini mu ishyamba imyaka mirongo uwo ni muri CNDD icyo tutashakaga ni ugusuzugurwa n'igihe icyo ari cyo cyose ati no twarihanganiye imyaka mirongo itatu mu ishyamba twananirwa kwihangana iyo itanu y'ibihano ariko tukesha agaciro sinzi ukuntu bo bakita i Burundi nk'abarundi niho naho ruzinkiye rero naho ruhagaze ubu rero Dynamo barimo kugerageza uburyo bagarura ibintu mu murongo kugira ngo kuko uriya muntu ashyizwe hasi Dynamo yabigiye uyu Jodas Rukundo yabiranze kuko bivuga ko nubwo nari umubanki n'iki nawe ufite sponsor zindi ziva inyuma gutunga ikipe biragoye ko ushobora kuba ufite umuntu umumeneramo nawe ukazi Bajwa tubwiye ko ari Rujugiro ibyo nibo bifuze bivugwa twavuze ko ari bivugwa yo yavuze banke ko ikiza ariko nabuze soma din times yo mu minsi yashize bavuga ko bamwangiye kugura iyo banke ya Fina nibivugwa eh kibyo nguko nibyo bya operation y'i Burundi bakabavuyemo bategereje ibihano harugize ya bivuze ibihano byakoroshkwamo ibihano yo bigitangira kanye bari binini bivugwa mu rwego rwa extreme nkuko umuntu mushinja umuntu mushacyaha umuntu w'abantu bari kuburana hari umuntu uri kuburana byitwa ngari kuri kote ya publique cyangwa ya leta erega umushinja cyane ngenda tekereza igihano rero akwaki visit Rwanda iracyafite imyaka 5 muri bar n'ubundi yaza ubutaha yategekwa kuyamba 2028 ufite urumva ikintu kirimo kibanze kuri ikintu umvise muri message gutyo ukabona ku Rwanda no Burundi n'urugero bisubiranye umubano ko nubundi kuri kote y'u Rwanda ntabwo Rwanda rwigeze rufunga imipaka n'abarundi bafunze uyu munsi tuvugana muri no minsi niba uyu munsi niba rejo ariko hari igihe nabonye umukuru w'igihugu cyacu ari murango rovuga ko ashobora guhura na yageze i Rwanda umusibe ibintu bya politique rero ibintu bishobora bituruna bifite ukuntu bishobora guturuna bikagera gutyo ukazagira gutyo ukabona birongeye bibaye normal hagati y'ibihugu byombi ibyo bintu bizaba kera habayeho oya niyo mpamvu babirobinga mu buryo bworoshye cyane Ibyo bintu turi kuvuga nyine mugani nta meza ngaciye uhari hari kuba match nyine ihuze intoranwa z'iburu n'izo mu Rwanda match kabera muri BK hari n'indi kabera ari i Burundi ibyo nyine ni ibintu bibaho bishobora ko byarangira muri politique kuko n'abarundi babivuga n'abanyarwanda natwe twabivuga n'umuntu ni we Rukundo ni ni president Dynamo Ingui suye sharasa namo yagize anniversaire ari na centenaire narasa namafaranga nawe kabera nuko uvuga ngo buri politique n'izi imbere Icyo wavuga iyo sport ntabwo ayikora udafite igihugu urimo igihugu cyorwa na politique batazakubeshya niyo mpamvu Cristiano Ronaldo ni muto kuri president wa Portugal rimwe na rimwe kandi Cristiano atunze byose no kwizina noneho ashaka ko umurutizina Cristiano ashaka no kujya kwiyamamaza na president wa Portugal agatsindwa Cristiano kandi ariko ngo afite abaturage benshi bamukunze Cristiano yabaye umuntu wa mbere uzwi kurusha abandi ku isi urumva yarushije Messi Cristiano Ronaldo Instagram ye iriho miliyoni 600 zimukurikira mu gihe igihugu cye cya Portugal gitungiye na miliyoni 500 ariko icyo ngo urumva ubawe ibya Portugal yarabirenze ari kuri uru rwisi ariko still ntiyakora ibyo ashatse muri Portugal umuntu muto cyane igihugu ni ikintu kinini cyane niyo mpamvu niyo kwa kundi kipe y'igihugu ihura n'umukuru w'igihugu Portugal ni miliyoni 10 ashira baro hafi 20 miliyoni 10 agiye mu matora yeruye agatsindwa nabi cyane Portugal iyo yashinga ishyaka George ni wa mugaraguraga hariya inshuro zingahe nitwabibonye muri cyane nubwo ageze agatora ariko nubwo igihugu ari ikintu kinini gusa noneho iyo wanyuze mu nzira ari politiko no bakwemeye birakorohera biba inzira yo bugufi watekerezaga wa mugani ko Drogba yakwiyamamaza kuyobora federasiyo akantu gato ari n'umukinnyi navuga ibihe byose mu kipe y'igihugu ya Kagugware bifite naho biroho n'umupira bikarangira mu birandire nka oya igihugu kirabanza oya igihugu kiruta ibintu byose bakunze ba Dynamo n'ibihano kugira agaciro kuko ufite aho ukomoka ufite aho utaha
Uzibavuze ngo muri bira bintu bijyanye n'ubwenge gihugu bavugaga rya tegeko ry'ubwenge gihugu umuntu utagira ubwenge gihugu z'ukuntu biba bibabaje ko babaho cyangwa kutagira igihugu uyu hari abantu batagira igihugu nyina ariko ubwenge gihugu birimwe na rimwe donc kuvuga ngo nturaha abantu batayibugira kenshi bari nk'umuntu watoraguye nka wenda nk'uko hagati y'imipaka n'urugero umuntu uzamenya abarizwa yaratoraguye gute ese niba ahubwo abantu bikuraho ubwenge gihugu bashaka ibi hari igihe bikuraho ubwenge gihugu hari igihe abandi baragize bahise bukwigwa kwambara uko ubwenge gihugu butangwa buramburwa ushobora kububona mu nzizi n'izi bakaza bukwambura wenda waragambanye nk'igihugu cyangwa warakoze izindi skandali Ubwo rero nibyo bya Dynamo nibyo Dynamo sige no kumenya ngo ikipe yacu yiteguye ite gisigaye niki kugira ngo yitware neza igihembo gikwiye banyira amahirwe utera ikirenge mu cya Nyirahabuhazi Venancia wikarongiwa ngo bari kubyinira ku rukoma bari muhamagaye bati batsindiye Minerval 500,000 ubu niba yarobaga nk'isambaza agiye kumenamo agafaranga ni kimwe na Mukanda Isenga Dativa we n'uwingoma nawe yatsinde Minerval ejo nta kindi yakoze bose icyo babahuriyeho n'ukugira no kufibaza tese bivugwa bigenewe abandi cyangwa natwe biratugenewe ibaka igisubizo ko nawe uyu mahirwe yakunda de ntambwe rero akina yaba amashini yo kudoda yaba igare ry'umunyonzi yaba Minerval yaba smart tv yaba imodoka yaba laptop yaba smart tv iyo iranatangwa uyu munsi baraza guhamagara umuntu saa 10 nimuza kuba yatsindiye bakamagaruza kuba yabonye bya miliyoni itangwa buri munsi bakaza guhamagara watoye batomboye telefone eshatu abatomboye amagare baraza kuba ari batatu hamwe ibihembo byinshi kandi cyiza nuko ukina amafaranga atagira iki amara atagira ikindi yakumarira mu buzima ibiceri bibiri ntacyo bya rwose byakugobokaho bitatu nuko emwe na senkisa burya hari byo atagukorera wenda ashaka kuguvanamo akakujya akakuvana nk'igikondo akakugeza Nyabugogo muri bisi ko kuri moto byakunda ariko nta kindi yakora ariko none yakugurira imodoka imaze imisiga iminsi itandatu imodoka mwibuke gukina umunsi ku munsi kugira ngo tokeni zibe nyinshi ubye mu banyamahirwe bahita bayitsindira tsindira imodoka kanda akanyeri 5,8,6 urwego akanyeri 5,8,6 urwego uyu munsi nibyo ndumva ari umunsi wa nyuma wo gukina kuri mashini idoda izatangwa ejo Smart TV bari tanga saa 11 z'umugoroba yanemererwa n'amazero 3 ni guhamagaruze kumenya ko watsindiye icyo wakinye cyangwa se akaba ari miliyoni bakubita watsindiye miliyoni nubwo utakinye miliyoni kuko miliyoni ntabwo ikinirwa umuntu wese wakinye abayifiteho amahirwe ikisigaye no kugira ngo amusekere yes ikiba gisigaye no kugira ngo amusekere nibyo ngibyo ubwo twari tukomoje yenda kuri iyo kipe twinjire kucyo nakwita nk'ibisigisigi bya derby biba bikomeza kugenda biba hagati ya APR ndetse n'ikipe ya Rayon Sports cyane cyane nko ku ikipe yatakaje umukino amafoto 500 tuyatembereho gato magnifique twinjira muri Rayon nadutemberezeho kuri amafoto mugani byaranze derby cyanse ibisigisigi